Rakoze Madame Dative, Nyakubahwa Minisita ukaba ari n'umushyitsi mukuru, twongeye gushimira ko wifatanyije natwe muri uyu mwanya twiteguye kumva ubutumwa tugeneye bwo kudufata mu mugongo. Nyakubahwa Guverineri w'Intara y'Iburasirazuba, ba nyakubahwa bagize inteko nshingamategeko, nyakubahwa muyobozi w'akarere ka Rwamagana, abayobozi batandukanye b'inzego z'umutekano, abaturage b'akarere ka Rwamagana by'umwihariko umurenge wa Musha n'inkengero zawo, bavandimwe nshuti mwese, mbanje kubasuhuza mbihanganisha mbifuriza gukomera cyane cyane abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. By'umwihariko Musha ni umusozi ufite amateka yihariye ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Ntabwo byoroshye mu gihe nk'iki twibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi, duhereye ku byabereye kuri uyu musozi wa Musha, hashinguwe inzirakarengane nk'uko twabigejejweho na meya zirenga ibihumbi 23, ndetse n'abandi 21 bagiye gushingurwa mu cyubahiro uyu munsi. Twihanganishije imiryango y'abashingurwa uyu munsi, Bonaventure n'imiryango mwahagarariye uyu munsi, impore mukomere. Jenoside yakorewe Abatutsi yabaye indengakamere, ariko tugomba kwibuka kugira ngo dusubize agaciro abavukijwe ubuzima bazira uko baremwe, ndetse tunazirikana inzira itoroshe abacitse ku icumu banyuzemo bakiyubaka bakongera kubaho. Amateka ya Jenoside muri Rwamagana nk'uko mwayumvise ni indengakamere. Nyango twahawe incamake yuko byagenze, aho Abatutsi baje mu rusengero kuhahungira ahubwo bakahasiga ubuzima. Aya mateka rero atanga ishusho rusange y'uburyo Jenoside yakorewe Abatutsi yateguwe, igashirwa mu bikorwa kandi igahagarikirwa n'ubuyobozi. Aha mboneyeho gushimira ingabo zari iza RPF Inkotanyi zirangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wacu Paul Kagame, uburyo bitanze zikabasha guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi. Nta wavuga ibya Musha gusa atavuze Mwurire, Gishari na Muhazi, kuko hose hiciwe Abatutsi benshi. Iyo turebye uburyo Jenoside yakorewe Abatutsi yateguwe ikanashyirwa mu bikorwa, uhereye ku guca Abanyarwanda mo ibice, classification, Abahutu n'Abatutsi, kwandika Hutu, Tutsi mu ndangamuntu, kwigisha ko badakomoka hamwe, kubasumbanya no kubaha ibibaranga, amazuru, indeshyo ndetse n'ibindi. Kwambura Abatutsi ubumuntu babita inzoka, inyenzi, kuvuga ko bafite imirizo, amatwi atendera, gutanga uburenganzira bwo kwica Abatutsi no guhemba abishe. Hakaba harabayeho kwishira hamwe kw'abicanyi, Hutu Power, interahamwe, gushyiraho inzego z'abicanyi, gukwirakwiza ibikoresho byo kwica Abatutsi, gukora list z'abicwa n'ibindi, gutanya abagomba kwicwa n'abazabica. Ibi bigaragarira mu nyigisho batangaga bavuga umwanzi wacu n'umwe, Umututsi, ndetse no gutangaza amategeko 10 y'Abahutu ya Kangura. Jenoside yarateguwe, kandi bimwe mu bigaragaza ibi n'ibyavugwaga na Radio RTLM, gukora list z'ibyitso n'iz'abagomba kwicwa, gutegura imitwe y'abicanyi, kugerageza ubwicanyi byabereye muri za Bugesera n'ahandi. Ubu hariho kandi guhakana Jenoside, aho bamwe bagenda bayipfobya.
Bimwe mu bigaragaza umwihariko wa jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda nuko hishwe abatutsi benshi mu gihe gito barenga miliyoni imwe mu minsi 100. Abishe bagenzi babo, abaturanyi, inshuti nabo basangiraga. Kwica rubozo no gushinyagurira abatutsi hakoreshejwe intwaro za gakondo nk'ubuhiri, ubufuni n'izindi. Ibi byakoranywe ubugome aho bamwe bicukuriraga imva. Inzego zose za leta, amadini n'imiryango inyuranye zagize uruhare mu bwicanyi. Loni nyango byanasubiriweho, amahanga n'imiryango mpuzamahanga iharanira uburenganzira bwa muntu batereranye u Rwanda kandi bari bahari. Umuhanzi Mukanya asoza indirimbo ye yagize ati icyizere cyo kubaho cyarabonetse. Ubwo rero ubwo icyo cyizere cyabonetse dufite inshingano zo kubakira kuri icyo cyizere tugakomeza kwiyubaka. Mu rwego rwo gukomeza kwiyubaka no gusigasira ibyagezweho mu rwego rw'imiyoborere myiza, turasaba ibi bikurikira: gukomeza gushimangira ihame ry'ubumwe bw'Abanyarwanda, gukomeza kwiyubaka no kwihesha agaciro dushira imbere umunyarwanda, kurandura amacakubiri n'ingengabitekerezo ya jenoside, gukomeza guharanira amahame y'imiyoborere myiza na demokarasi, kwimakaza umuco wo gukora umurimo unoze, gukomeza kuba hafi cyane cyane muri ibi bihe y'abarokotse. Twabyiyumviye ntibyoroshye mu bihe nk'ibi. Abarokotse turabumva, turababona, turabakunda kandi ndabashimira ko mwafashe iya mbere mu kwiyubaka mukanubaka igihugu cyacu. Dukomeze kurwanya ibyaha bya ruswa, akarengane, tunishakamo ibisubizo. Dufatanye, ngira ngo umuyobozi wa Ibuka muri Rwamagana yanabikomojeho, dukomeze gufatanya gutanga amakuru y'aho abishwe bataraboneka bari, kuko ibyo birimwe mu bifasha mu rugendo rwo gucira no kubaka igihugu cyacu. Nsoza, mwese ndabashimira uburyo mwifashe mukita kuri iki cyumweru cyo kwibuka ku nshuro ya 28 ya jenoside yakorewe abatutsi. Mboneraho no kubibutsa ko gahunda yo kwibuka ikomeza mu minsi 100. Buri wese akaba asabwa kugira uruhare cyane cyane mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside no gukomeza kubaka u Rwanda rwunze ubumwe ruharanira iterambere kuri bose. Nongeye kandi kwihanganisha ababuze ababo, kandi nk'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika yabivuze, mwabuze abanyu ariko mufite igihugu cyiza kibakunda. Imana ibane namwe, twibuke twiyubaka.